tubasuhuze birumvikana ni gahunda itazasubira inyuma niko umuntu yavuga ni sport update cyangwa se amakuru ya sport abavugwa muri iki gitondo ibyaraye bivugwa ndetse n'ibizindutse bivugwa tukaba tugiye guhera ku mukino wahuje ikipe y'igihugu Amavubi ndetse na Libya nkaba ndi Lisie Javis Kamanzi ngiye kubana na Roger Jacques waramutse Roger meze neza ejo match warayikurikiye Amavubi nago nayikurikiye neza ku buryo nayikurikiye yose ariko harimo highlights zimwe na zimwe nagiye ndeba ariko live yo ntago nigeze nyikurikira bitewe na gahunda zindi okay ngira ngo ni umukino kuva iyi stade abanyarwanda twiherewe n'umukuru w'igihugu kuva yavugururwa nibwo yashoboye kuba irimo abafana benshi nubwo itashoboye kuzura ariko icyagaragaye nuko Amavubi yari determine cyangwa se yari ari hejuru kuko icyasabwaga nuko u Rwanda rutsinda Libya ni mu rwego rwo gushaka iki gikombe cya Afurika cya 2025 AFCON 2025 igikombe kizabera muri Maroc hanyuma u Rwanda nibura rwasabwaga gutsinda no kungaya ntabwo byari birimo gutsinda kugira ngo rukomeze ruhangane na Nigeria ndetse na Benin biri gushaka itike ariko Nigeria yamaze kubona itike birumvikana ariko ku munsi w'ejo Nigeria itaranganya na Benin mbere y'uyu mukino byagaragara ko Amavubi ashobora nayo kuba yatsinda Libya akagira amanota 8 mu gihe Benin yaba itsikiri imbere ya Nigeria ubwo ikabira atakaye ariko siko byaje kugenda Amavubi yatsinzwe na Libya ni igitego umuntu yavuga ngo cyatunguye n'abari kuri stade n'abanyarwanda muri rusange n'umutoza n'abakinnyi kuko uburyo u Rwanda rwari rwitwaye mu kibuga ruhusha ibitego byinshi bitabarika ntabwo umuntu yakeka ko Libya yatwara amanota 3 imbere y'Amavubi hano i Kigali byari bigoye nkuko wabivugaga bitewe nuko umukino wagenda gugenda na Amavubi ubona ko atigeze aba kliniko imbere y'izamu cyangwa ngo amahirwe yabonye ayabyaza umusaruro bigendaniye nk'umupira wa Manzi Thierry yaje gutwamurura inyoni nta n'umuzamu urimo hari imipira igiye itandukanye yagiye ivamo kuko nko kwiyi match umuzamu nawe wabaye man of the match nimba ntibeshye bamwita Subhi Ardawi niwe wabaye man of the match yaje no kubona ikarita y'umuhondo by the way gutinza barabuse ntitubimenyereye cyane rwose ni ikintu ubona ko twagiye tunabivuga kenshi na kenshi nta ikintu kijyanye n'abataka cyo urabona ko kikigoye ikipe y'igihugu defense urabona ko twapfuye kugeragezamo nubwo wenda baje kudutsinda igitego nka kiriya ariko football burya iba yitwa igisobanuro cy'umupira ruko ira result ibonye ibonetse ntaho ngo twakinnye ariko se ibyo wakinnye byabyaye iki ntacyo byigeze bibyara mu gihe Libya yo yaje y'umukino wayo neza iza kubona amahirwe makeya iza kubona icyo gitego ikindi kintu nabonye muri uriya mukino twakinaga tumeze nk'aho turi kuri pressure ni kuri pressure pressure yo kubona igitego ukabona umuntu uwo ari wese arashaka gutera mu izamu uri muri centre aho kugira ngo yubure amaso arebe bagenzi be ukabona nawe arimo arashaka gutera mu izamu ukibaza kandi ako ngako kaba ari n'akazi k'umutoza ko guhamagara abakinnyi guhamagara kapiteni mu gihe habaye nka injury break ugahamagara abakinnyi ukabwira ati mutuze umupira mukine kuko twagiye tubona ibihe bigiye bitandukanye ahantu nka Mangwende yateye ishoti ari muri angle film yagakwiye gukubura amaso akaraba bagenzi be twagiye tubona abasore barimo ba Chutinosa harantu yateye umupira ari muri angle film yagakwiye kubura amaso akaraba bagenzi be ikindi kintu twabonye nuko hari Lamprasso mu mutoza yakoze ubona ko zisa nkaho zicubije umukino nyine bitagize ikintu byongera gufasha aho yaje gukuramo Georgia wenda nubwo nawe twavuga bitaye byakunze cyane bitewe wenda nuko yabonye chance nk'ebyiri eshatu ntiyagira icyo azibyazamo cyangwa ntitwabona na cross ziturutsiwe ariko gushyiramo Olivier dushima Imana ubona ko nta kintu kinini byigeze bihinduraho mu myatakire y'Amavubi ikindi kintu tukibona ntago dufite umusimbura wa Chutinosa wenda njye uko nabitekerezaga kubera ko twashakaga igitego numvaga ari buze gukuramo umukinnyi umwe ukina
yugarira akaza gushyiramo Taiba tukatakisha bataka babiri wenda akagira umuntu umufasha ariko yasimbuje poste par poste yakuyemo nimero 10 ashyiramo nimero 10 akuramo nimero 7 ashyiramo nimero 7 nta kintu byigeze bihinduka ngira ngo wenda tugarutse wenda ntaguciye mu ijambo gato tugarutse kuri Kwizera Georgia wahuzo nabivuga ko Kwizera Georgia mu mikino Amavubi yakiniye na Libya kuva yahamagarwa mu ikipe y'igihugu Amavubi uyu musore ntabwo arakina nibura iminota 65 umukino wose wenda tuzi ko umukino ugizwe n'iminota 90 ariko Kwizera Georgia ntabwo arakina nibura iminota irenze 45 hagati y'Amavubi na Libya ntekereza ko njyewe urabibona uti kuko njyewe ku munsi w'ejo nabonaga ko yari determine ariko byaje kwanga bitewe na defense ya Libya kuko Libya yari yakajije nyimvuze ngo Libya yakiniye inyuma iza ni strategy y'umutoza bakiniye inyuma noneho baza kureka gena nabibwiye n'umuvandimwe twari twicaranye muri stade bo baje bapanze bati reka tureke aba basore bakine imbaraga zose zigende zishire noneho tuze kubafatirana umunaniro wabafashe tuze kubatsinda igitego Libya icyo yakoze Libya yabonaga ko na doro yari ihagije yabonaga ko bari gutinza n'imipira Libya ikintu yakoze yaravuze ati nubundi Amavubi ari mu rugo ntago turi buyarusha umupira reka turyame inyuma ducungere ku makontre attack kuko nk'igitegeje badutsinze n'umupira batse Keve Kasimira sankuza gukora interception cyangwa kuwaka bakina bamukina 1-2 guha mugenzi wa akagusubiza bahita babona space urumva hari harangaye yego bahita bagenda badutsinda igitego hanyuma kuri Georgia waruvuze wenda nabivuga mu bintu bibiri cyangwa bitatu icya mbere ni ukuba ataramenyerana na bagenzi be nubwo bwose tuvuga ko bakinanye matches nyinshi ariko nta match amika Rwanda rujye rutegura ikindi cyakazi ko niba ikipe ifite icyo ishaka kugeraho bagakwiye gutegura umukino wa gishuti abakinnyi bakamenyerana gusa wenda tunaje umutoza ikintu kiza yakoze nko kuri match ya Bene ubushize dutsinda Bene 2-1 ikintu umutoza yakoze yari yahamagaye ikipe hakiri kare yego baburirwa ko bagiye muri lokale hakiri kare bafata umwanya wo kwitegura ariko kuri uyu mukino wa Libya nkeka ko ntabwo byabaye byagenze nk'uko byagenze kuri match ya Bene kuko biteguye igihe gito hanyuma babonye n'abakinnyi baturutse hanze barimo uyu Kavita utaranakinnye nubwo twamubonaga kuri bando tushe ariko ntabwo wabonaga ko baziranye bari kubonana neza hanyuma ikindi cya kabiri nakongera kuri Georgia ntekereza ko n'urugendo narwo ruri mu kibitera ko bano bakinnyi ko urugendo rw'amasaha arenze 12-13 ruri urugendo rurerure ntago rwabura kukugiraho ingaruka ikindi cya gatatu ari nacyo ntekereza ko ari cyo cy'ingenzi ntabwo umwanya kina mu ikipe muri club akinamo ari wakinishwa mu Mavubi muri club akinamo akina kangahe hari muri club akinamo bakina gatatu gatanu kabiri abari ku ruhande rw'ibumoso muri defense iki ngiki ni nacyo abanyarwanda bashinja uyu mutoza Frank Spitra afata umukinnyi wenda ngira ngo no muri Arsenal tuyeze kubibona Thomas Partey bamushyira kuri kabiri ariko uyu Frank Spitra afata icyo bita icyemezo cyo kuba ati kina hangaha kandi urahashoboye kuko urumva niba umuntu amenyereye gatatu uramushyira kuri karindwi cyangwa 11 rezilita zirabiguye nubwo yahakina ariko ntabwo hamere rezilita ye nziza duheruka ni igitego yatsinze kuri Lesotho niba nibeshye Lesotho nicyo gihe ariko kuva icyo gihe kugeza na n'ubu haciyemo imikino myinshi nta kintu kigaragara arafata kuko nka match ya mbere ya Libya bamukuyemo ku munota 41 asimbuwe na Samuel Gireti iyi match yakinnye igice cya mbere gusa igice cya kabiri ntabwo yongeye kugarukamo bahise bazanamo Dushime Imana Olivier bakunda kwita muzungu nawe Dushime Imana Olivier uziko yazengereje Djibouti muri mu gushaka kwikarishya kujya muri cyane rero n'ibyo twavuze umutoza ya Leta urafata ikipe nka Djibouti ugereranye na Libya bari yabarabu biba biguye Djibouti hasi njewe jo n'abandi na cyane nta ba professional n'oze mbivuga turi ku mwanya w'ijana na 26 Libya twakinnye iraturusha imyanya ine n'ijana na 22 ku rutonde ngaruka kwezi rwa FIFA ntabwo rero wayisuzugura ngira ngo uyu wari umukino w'umunsi wa gatanu mu gushaka itike yo kujya mu gikombe cya Afurika amahirwe yo gukomeza ku Mavubi akaba yatangiye kuyoyoka ariko umutoza muri press conference yavuze ngo niba abanyarwanda babona ko adashoboye ngo bazashaka umutoza mwiza wigisha abakinnyi urumva
ibanga ryo gutsinda ibitego ntabwo umutoza yigisha ibanga ryo gutsinda ibitego se ko abigisha amayeri mushobora gukoresha mushaka ibitego ntabwo yakwigisha gutera mu izamu ya akwigisha amayeri muvuma uratakira ha n'imbomba arenga afite umupira ha wowe uraburi poto ya mbere wowe uraburi poto ya kabiri noneho uraza kwataka ya mbiri rimiraga hanyuma yigisha ariko ntabwo yakubwira ngo penalite bayitera gutya hari umutoza wigeze impossible ntabwo bibaho muri Real ntabwo mwibuka neza atangira kwigisha Cristiano Ronaldo ngo uburyo batera kufura utari Zidane bahise bamwirukana ni umutoza utari Zidane ntabwo yari Zidane wowe ati kufura gyuze itera gutya Cristiano atera kare hanyuma ku bwawe urabona ku rupapuro nyuma yuko Nigeria ngira ngo Victor Osimhen wabonye ko yahujeje amarira wenda abanyarwanda uko biri hari abantu banditse kuri social media bavuga bati uziko Benin niyo yabanje Nigeria nimugoroba no igitego Benin yatsinze Nigeria Victor Osimhen yakishyuye mu minota nka 80 na hanyuma nibura nanjye ni umukino nakurikiranaga kuri social media ariko naje kuvuga nti dimwe uko biri nibura egalisation ukukunganya hagati ya Benin na Nigeria spy goes hari icyo nibura bitanga wenda u Rwanda rushobora kugenda mu kanya ndakeka abantu bafashe rutema ikirere berekeza muri Nigeria kuko ni umukino uteganijwe ku wa mbere iyo ni imikino yindi yabaga mu gushaka itike kujya mu gikombe cya Afurika turanayigarukaho mu kanya ariko kuwa ku bwawe amahirwe na yahe kuko kugeza ubu Nigeria yabonye itike ifite amanota 11 ya mibare ya ifite itike yo kuzerekeza mu gikombe cya Afurika bidasubirwaho none ngo ubigisigaye hagati ya Benin n'Amavubi na Libya byose biracyashoboka kuko Libya iramutse itsinze Benin ariko igashyiramo ikinyuranyo cy'ibitego buretse ibyo by'ibinyuranyo turabigarukaho Libya nitsinda Benin ku wa mbere izahita igira amanota 7 yahita igira 7 nubwo umutoza wa Libya yatubwiye ngo barajuriye nta wamenye bizava mu bujurire hanyuma u Rwanda ariko Libya Libya ntago bazakira Benin ntago Libya bajuriye kandi umutoza yarabitubwiye amafaranga burya ya amafaranga babaciye sorry ngo niyo bajuriye da amafaranga hanyuma u Rwanda urabona twakwikura imbere ya kagoma za Nigeria biragoye hari iragoye biragoye ariko twabonye ko muri football byose bishoboka urakina mugenzi wa gatsinda hafi Nigeria iri iwabo imbere y'abafana abaprofesiyoneri Victor Osimhen aba ba Rukman ukina muri Atlanta Osimhen ari muri Galatasaray harimo abakinnyi hafi ntabwo Amavubi yatsinda Nigeria ibyo byo biragoye ariko ibyo biragoye ni mibare byashoboka birashoboka ariko biragoye muri sengewe biragoye amakosa twakoze amakosa tunganya na Libya mu rugo dukoze amakosa dutsindira Kigali dukora amakosa dutsinda Benin dutsinda bitatu ku busa ariko se ni amakosa ko ari ubuswa urumva twese ikipe ya gutsinda bitatu ku busa ni ikosa yakoze cyangwa ku ikipe ikurusha kongeye no gukora amakosa mu rugo ibyo rero ayo makosa tuzayadora dukora amakosa ariko se reka nkubwire wowe uzabaza amata ikimasa ntabwo bishoboka u Rwanda hari abavandimwe dukora uyu mwuga twari turi kumwe muri stade duhuriye kuri uyu mwuga bakavuga bati kuje kuva Jimmy Gatete yajyana Amavubi muri kane muri Afrikoni 2004 nta wundi rutahizamu mu Rwanda rurabona umeze nka Jimmy Gatete ati nta wundi rutahizamu mwiza Amavubi arabone kuva icyo gihe ikindi ubu ba rutahizamu u Rwanda niba urufite ba rutahizamu kuko nta gitego bari gutsinda none se bakwizeza icyo abanyarwanda ni iki babwira abanyarwanda uribuka Djihad ikintu yari yatubwiye muri press conference ati tuzitanga 100% binarenge ariko ku munsi wese ngira ngo abanyarwanda bose bavuye muri stade nakubwiye ngo haburaga gato ngo yuzure igipande cyo hejuru hasi uzi ko harimo side eshatu hasi hari huzuye ha kabiri huzuye aha gatatu naho ni kuri side zimwe na zimwe ariko nkubwiye ngo stade amahoro yakira 45,000 harimo nk'30,000 njye noneho si nkubeshye no mu gutaha ambuteyaje yari hari yonyine noneho n'abacuruzi ba hano i Remera bavugaga bati abafana b'Amavubi nibura bajyaga banyura naha ugasanga afashe n'agakombe k'amata kumura noneho bababaye twari tuzi ko turi bwunguke nuko umuntu wese wavuye muri stade yavuze ati amavubi rwose aratubabaje cyane hari n'umuvandimwe watubwiye ati ahubwo ngewe uba Amavubi nayaha igihano yuko bafata umuntu utishoboye bagende bamwubakira inzu
Oya je harabantu babiri naciye. Ngabaye namwakirinze. Harabantu babiri naciye. Icyo ni igihano ngo baba. Abantu babiri naciye undi gutaha. Eh. Umwe yavuze ati cyokoza amavubi aciye abanyarwanda kuri stade. Oya ukuntu ijo bafana bari buzi stade. Namavubi buryo yitwaye birabahabanye pe. Ubuse wavuga ngo Nigeria tuzayitse nguhe mwataka wabonye watsinda Nigeria biragoye nta mwaka igisoroka ni determination bakanganya u Rwanda rugasezererwa ntirubone itike wenda ruri ku mwanya wa gatatu rurusha Libya kuko nk'ubu Libya ifite amanota kugeza ubu 8 nitsinda Benin zagira 7 Nigeria nidutsinda tugume ku manota 5 nubwo twanganya tuzagira 6 ubwo Libya yatsinze Benin kuko bene kugeza ubira ifite amanota 7 baba ari kinyoroyo cy'ibitego gusa ngiye ku rupapuro babanze imikino yabahuje nayo barayibanza ariko gusa ngiye ku rupapuro ikigaragara mu itsinda rya 4 ikipe ebyiri zizajya mu gikombe cy'Afrika ni Nigeria na Benin kandi ndabikubwiye uzabimbaza imikino yabaye siko andere sibo tuzarora tubizimenye se ubwo reka turebe n'indi mikino yabaga imikino yabaga nabonye abarundi baranganyije na Malawi ariko Burundi nabwo nta umukino ubanza bari bawutsinze ariko nta tike kuko turebye ku rupapuro kugeza ubu amakipe yamaze kwikarifiya n'abagande barimo Burundi rega bwasigaye kuko aba Burkina bubu bafite 10 na Senegal ifite 13 uziko nabonye na Uganda irimo ariko Uganda je ari kalifiye South Sudan yahise yikorera umuti yahise yikorera umuti kabisa ya hanyuma wenda tuvuze ku mikino yindi yabaga nyine mu gushaka iyo mu gikombe itsinda rya mbere Madagascar yaje gutsindwa na Tunisia ibitego 3-2 mu itsinda B Lesotho itsinda Central Africa igitego kimwe ku busa hanyuma mu itsinda D ari ry'u Rwanda rurimo rwatsinzwe igitego kimwe na Libya Beninganya na Nigeria kimwe kuri kimwe mu itsinda E Guinea Equatoriale yaje kunganya n'ikipe ya Algeria ubusa ku busa mu itsinda F Nigeria yatsinze Sudan 4 ku busa South Sudan itsinda Congo Brazzaville ibitego 3-2 mu itsinda R Burundi bwanganyije na Malawi ubusa ku busa Burkina Faso mu rugo iza gutsindwa na Senegal igitego kimwe ku busa cyaze gutsindwa na DR wenda tugarutse nko ku makipe yamaze kubona itike Maroc tayari n'ubundi nizakira hanyuma Burkina Faso nubwo batsinzwe na Senegal bafite itike urumva hanyuma ikindi nuko Algeria nayo yabonye itike ndetse na Cameroon Senegal na Congo Kinshasa nabo bafite itike Angola na Misiri barayifite Guinea Equatoriale barayifite Cote d'Ivoire barayifite Uganda nayo yabonye itike abasajya bikarifiye hanyuma Afrika y'Epfo Gabon Nigeria na Tunisia Nigeria mu itsinda ry'u Rwanda nayo ifite itike ubwo ni ugutegereza andi makipe tuzamenya ku wa mbere tayari wenda duhite tunajya no ku mikino iri bube uyu munsi mu mikino iri bube tunayiviraho rimwe kuko dusigaranye iminota 8 mu itsinda rya mbere Gambia saa 3 iraza kwakira ibirwa bya Comore hanyuma mu itsinda B Gabon iraza kwakira Maroc mu itsinda C Botswana iraza kwakira ibirwa bya muri iraza kwakira Mauritania saa 9 hanyuma Cape Verde yakira Egypt saa 12 mu itsinda F Angola iraza kuba yakira Ghana saa 3 mu itsinda G Zambia iraza kwakira Ivory Coast saa 12 zuzuye mu itsinda I Eswatini iraza kwakira Guinea Bissau saa 12 ku iyo saha nanone Mozambique iraza kuba yakira Mali hanyuma mu itsinda J Zimbabwe saa 12 iraza kwakira Kenya mu itsinda K Uganda yabonye itike iraza kwakira saa 9 ikipe ya South Africa ya ngibyo ibyo muri Afrika hanyuma twerekeza i Burayi muri UEFA Nations League naho hari imikino yarayibaye nabonye umukino wari ukomeye wahuzaga Ubugereki n'Ubwongereza ndetse n'uwahuje Ububiligi n'Ubutaliyani ariko Abongereza batsinze Ubugereki 2-0 mu Bugereki nako 3 ku busa sorry harimo igitego cya Watkins yatsinze hakiri kare ku munota wa 4 bituma bakomeza kugira amahirwe yo Samu nabaza kwitsinda igitego ikindi gitsizwa na Curtis Jones yes hanyuma tunyuzemo mu mikino yabaye mu itsinda muri League A mu itsinda rya kabiri muri League A cyangwa muri ngo bafite ama League A bafite League A
B na C. Okay, ubwo ni classifier amakipe. Ubwo ni itsinda rya mbere nyine. Eh, hanyuma muri groupe ya kabiri y'iyo UEFA Nations League A, ububirigi bwaje gutsindwa mu rugo n'ubutaliyani kimwe ku busa, ubufaransa bunganya na Israel ubusa ku busa. Hanyuma muri League C mu itsinda rya kane Armenia yaje gutsindwa n'iberwa bya Faroe igitego kimwe ku busa. Macedonia y'amajyaruguriza gutsinda Latvia igitego kimwe ku busa. Hanyuma muri UEFA Nations League League B group D, abongereza baje gutsinda Ubugereki bitatu ku busa, Irlande itsinda Finland kimwe ku busa, mu itsinda rya gatatu Kazakhstan yaje gutsindwa na Autriche bibiri ku busa, Slovenia itsindwa na Norvège ibitego bine kuri kimwe. Iyo mikino hanyuma wenda turebye kuyiharu uyu munsi naho tugahita tuhava. Baraza kuba bakina ni muri Ligue ya mbere Portugal 345 iraza kwa kuba yakiriye Polonye, ku iyo saa nanone Scotland yakiriye Croatia mu itsinda rya kane. Hanyuma Denmark iraza kwakira Espagne 345, Ubusuwisi buraza kwakira Serbia. Muri Ligue C mu itsinda rya kabiri Chypre iraza kwakira Lithuania, Romania yakire Kosovo, Luxembourg yakire Bulgaria, Ireland y'amajyaruguru yakire Belarus, hanyuma San Marino iraza kuba yakira Gibraltar. Gibraltar. Hanyuma ngira ngo wenda mu yandi makuru cy'umuntu yavuga nuko hari nk'abakinnyi bakina mu makipe atandukanye. Nka Haaland yarayafatishije Norvège gutsinda bitego bine kuri kimwe Slovenia. Kugeza ubu uyu musore arimo arigaragaza no mu ikipe ya Man City, tuzi ko kugeza ubu amaze kwitsindira ibitego 19 top scorer. Hanyuma ikindi umuntu yavuga nuko muri Copa America muri CONMEBOL CONMEBOL ushaka itike yo kujya mu gikombe cy'isi kizabera muri USA, Canada na Mexico. Ikipe ya Brazil yanganyije na Venezuela igitego kimwe kuri kimwe, uwo bita Rafinha akaba yabarokoye. Hanyuma Argentina nayo yaje kubitsindwa na Paraguay bibiri kuri kimwe. Ecuador iza kwihanangiriza Bolivia iyitsinda ibitego bine ubusa. Wabonye ko David Alaba agiye kugaruka muri Real? Yavuye mu mvune. Imvune yagize igihe kirekire, aravuga ko umwaka utaha azaba yagarutse ameze neza, ariko Real ni no gushaka umudefanseri kuko imvune zayugarije. Muri iyi sports update umuntu yakwakira nka telefone nk'ebyiri cyangwa eshatu, tugasoma n'ubutumwa bw'abatwandikiye hano tugana ku musozo. Ubundi iyi ni gahunda, ni buri munsi saa tatu n'igice kugera ku isaha ya saa yine, guhera ku wa mbere kugera ku wa gatanu, ariko saa kumi n'imwe kugera saa kumi n'ebyiri n'igice Sun Sport izaba ihari tugaruka ku makuru arambuye yiriwe avugwa kuri uwo munsi. Ubwo rero hagize uwatanga igitekerezo muri iyi sport update twamwakira, cyane cyane ku bigendanye n'ikipe y'igihugu Amavubi yarayitsinzwe na Libya igitego kimwe ku busa, niwo mukino twibanzeho. Ariko nanone tugaruka ku makipe yamaze kwikarifiya nk'uko abaturanyi bacu Abagande bamaze kwerekeza mu gikombe cya Afurika, nyirango si bwo bwa mbere bakitozwa na Milutine Mico nabwo yaberekeje mu gikombe cya Afurika. N'ubu nabwo berekejeyo. Wenda ikindi twagarukaho ni uko Libya nubwo ubona ifite amanota ane ishobora kugira amahirwe ukajya kubona ukabona isanze Nigeria mu gikombe cya Afurika. Birashoboka cyane. Burya mu mupira w'amaguru byose birashoboka. Izuba no? Hello. Yes. Turaho, urinde urahagana he? Damuru urahagana he? Mu? Mu wuhe murenge? Mu karere ka Ngoma? Ngaho tanga igitekerezo. Yo Damuru urirukira rw'abazungu yaragiye kuduha igitekerezo. Burya irukira ni irukira rw'abazungu. Abantu bari zarukira tubasuhuze na za Gatori muri Kirehe. Burya ni uduce dusa nk'utwegeranye n'abari Nyarubuye tubasuhuze, ngo n'abari mu bice bitandukanye by'igihugu. Abafaransa bikarifiye muri kimwe cya kane
cya UEFA Nations League n'ubutaliyani bwikarifiye kugeza ubu ariko ububirigi ntago buri karifiye ariko ikipe y'ububirigi iraziri bazaca muri barrage buriya narababonye Allo Allo izuba lo wapi reka dusome ubutumwa bivuga ati mwaramutse nitwa Emmanuel ndi Nyanza mu majyepfo amavubi yaturaje nabi nawe ataraje nabi bivuga ati mwaramutse neza turabakurikiye icyo kiganiro ni cyiza urakoze turagushimiye nta mazina tubwiye naho aherereye Allo Yes wagabanyije televiziyo yawe se wagabanyije televiziyo yawe urimo uratwicira amatwi rwose urimo arahamagara ntagabanye nta muting kuri TV nta ngo uba wica amatwi yacu niba uhamagaye gabanya cyangwa se ujye kureba televiziyo yawe Allo Yes waramutse neza uri kuvugana na Top Man w'ikabaga mu karere ka Gatsibo inde Top Man uri mu wuhe murenge Kabarore Kabarore muri Gatsibo ngaho utanga igitekerezo minota yatugendanye Amavubi yaturaje tubabaye natwe nuko ntabwo twishimye kubera resulta zitari nziza Okay reka tugusubize ngo amavubi ngo azakinira ku kihe kibuga ngo sibonye atatu ngo yaba yikarifiye akinira muri leta ya Ohio azakinira kuri stade yihe niragosi ni oya babajyana mu byaro nawe ni muri leta nabonye ni Ohio wenda twihuse ariko abonye amanota abonye atatu byaterwa na benefitata yaba yaba abonye atatu bizaturuka kuko urumva amavubi afite amanota atanu benefitata arindwi kugeza ubu kuko yarayinganyije ntabwo abonye atatu amavubi yagira umunani keretse kugira ngo amavubi yikarifiye keretse Libya itsinze Benin ariko nanone amavubi akaba yatsinze Nigeria urumva ko biracyagoranye so ni naho dusoreje ubwo tuzasubira ku wa mbere w'icyumweru gitaha ariko nimugoroba turaba dufite ikiganiro kirambuye ndagushimiye Roger nanjye ndagushimiye Kamanzi yakoze Moses kuri technique